Ikibazo ni umutoza arafata akabanga akamwicaza, agashyiramo serumu, agasikona kuri match ya APR. Igitego cya kabiri ntabwo ariwe cyavuyeho. Byose niho byaturutse. Ni gute yamusubiza? Serumogo bamwirukane, Serumogo bamwirukane n'umutoza bajyane. Yego, agahinda ni kenshi rero ku bafana b'ikipe ya Rayon Sport, ariko byarenze urugero, byarenze umupaka nyuma y'uko batsinzwe na APR, abafana bakagira agahinda kenshi, harimo n'ababisizemo ubuzima. Kuri iyi nshuro rero, nyuma yo gutsindwa na Al Hilal ibitego bigera kuri bine byose, Rayon Sport abafana nabwo agahinda kakomeje kuba benshi, ariko birenga imipaka. Byarenze kuba agahinda k'abafana, n'abakinnyi nabo bagize agahinda gakomeye, nk'uko mubibona amwe mu mafoto abigaragaza. Bamwe mu bakinnyi, abafana bijujutiye byinshi ku miyoborere ndetse n'imitoreze y'ikipe ya Rayon Sport, uburyo basimbuza ndetse n'uburyo ikipe ikinishwa ntabwo babyishimira, barasaba ko umutoza yakirukanwa. Rero reka tubanze twumve iby'ingenzi na marangamutima ya bamwe mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport, hanyuma turebe ibikomeje kuvugwa muri iyi kipe nyuma yo gutsindwa ibitego 4 na Al Hilal yari yamaze gutsindwa ubushize ibitego 4-1 n'ikipe ya APR FC. Ibintu birakomeye muri Rayon Sport. Yego, njye mugiye kubana rero nitwa Abu Dhabi, iyi ni Habineza TV. Kuri subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bizajya bigucika. Ubundi ujye muri comment wandike igitekerezo cyawe, hanyuma natwe tugaruka tukinyuzamo amaso. Ndabashimira rero mwese mubana twebwe gusharinga abantu bose, ariko dukomeza no kwihanganisha abafana b'ikipe ya Rayon Sport muri rusange. Ibi bibaho, ibihe byiza bibaho ndetse n'ibihe bibi. Reka dubahe ikaze rero ku buryo burambuye. Ikibazo ni umutoza arafata akabanga akamwicaza, agashyiramo serumu, agasikona kuri match ya APR. Igitego cya kabiri ntabwo ariwe cyavuyeho. Byose niho byaturutse. Ni gute yamusubiza? Serumogo bamwirukane, Serumogo bamwirukane n'umutoza bajyane. Umwuka mubi ukomeje kuba hagati y'abafana ndetse n'abayobozi n'abatoza muri rusange nyuma y'imyitwarire mibi Rayon Sport ikomeje kugaragaza itsindwa. Yego, gutsindwa bibaho, ariko uburyo itsindwamo ni ibitego byinshi bikabije bidakwiye ikipe nkuru nka Rayon Sport. Rero hari byinshi biri gukorwa, hari byinshi abayobozi bagiye kuganiraho kugira ngo bafate umwanzuro w'iki kibazo ku buryo burambuye. Twibukiranya ko uyu mutoza yasinye muri uku kwa mbere, asinya amasezerano y'amezi 6, ariko akaba yarasinye ko agomba kugeza mu kwa gatandatu kugira ngo barebe imyitwarire ye, bajye bamuha amasezerano y'igihe kirekire cyangwa se kuba yarangiza akigera muri ikipe. Yaguze abakinnyi batanu, abo bakinnyi batanu akaba aribo bakinnyi abanzamo atitaye ku mikinire yabo cyangwa se ku buryo bitwara mu kibuga. We icy'ingenzi ni uko ahamya ko ari we wabazanye, ubwo yari abizeye, ahagarika benshi bari bakomeye kurusha na bamwe muri abo yazanye, bikaba byateye abafana nabwo agahinda gakomeye kuko ibi bitabashimishije. Igihe rero twabanye muri iki kiganiro twa Budabi, kora subscribe, ufungure inzogera, ubundi ujye muri comment wandike igitekerezo cyawe, tubwire ese urabona Rayon Sport y'ahazaza imeze ite? Ndagushimira uwo twabanye, Imana iguhe umugisha, ndabakunda.